Murakaza neza mu izina rya Nyagasani Yesu. Umubyeyi Bikira Mariya nafashe buri wese kwinjira muri iyi gahunda ku buryo imugirira akamaro, ikazagirira akamaro umuryango we, paruwasi ye, diyosezi ye, kiliziya yose n'isi yose. Turateranye mu izina rya Nyagasani Yesu hamwe n'umubyeyi Bikira Mariya, Yozefu Mutagatifu, intumwa ntagatifu Petero na Paulo batagatifu, Yakobo mutagatifu, Andereya, Yohani batagatifu n'abatagatifu bose bamamaje Yesu Kristo wapfuye akazuka mu bihe byose, abamenye amaraso ye kubera urukundo rw'izina rye Yesu, abamutuye ubusugi bwabo ndetse bamwe bakabuzira, abamweguriye ubuzima bwabo ku buryo bunyuranye. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Ndakuramutsa Mariya, uje namuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira, amen. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ibahwe n'ubu n'iteka ryose, amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru, ifunguro ridutunga riduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago, amen. Nyagasani Yesu, Yesu Kristo wapfuye ukazuka, mwami w'ibyaremwe byose, mwami w'ibiriho byose, mwami w'ibihe byose, Yesu, Yesu Kristo wapfuye ukazuka, ni izina ryawe Nyagasani Yesu turateranye ngo dutege amatwi Roho wawe Mutagatifu. Ni izina ryawe Yesu gutakambira abandi. Ni izina ryawe Yesu. Ni izina ryawe Yesu. Yesu, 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 Yesu. Turakwinginze ngo Roho Mutagatifu afungure ubwenge bwacu, maze abohora imitima yacu ku bwoba bwo gukora mu izina ryawe, cyane cyane turwana ku bandi mu izina ryawe Nyagasani Yesu, ku buryo bunyuranye, mu buryo bunyuranye. Ngaho rero Nyagasani Yesu, gira amasengesho y'ubukira mbere n'abatagatifu bose, maze utwikirize buri wese muri twe ububasha bw'amaraso yawe Mutagatifu, muhishe mu gishura cy'umubyeyi Bikira Mariya mu mutima utagira inenge, kugira ngo buri wese umwambike imbaraga zo kuganza umwanzi Sekibi n'amashitani ye, mu izina ryawe Yesu, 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 Yesu. Buri wese umuhe imbaraga zo kumva ko agomba kurwana kuri roho z'abandi kandi akabikorana n'abandi, mu izina ryawe Yesu, mu izina ryawe Yesu. Cyangwa se buri wese wumva ahamagariwe ubwo butumwa, Nyagasani Yesu, umuhe abo bafatanya, mu izina ryawe Yesu,
kugira ngo ingoma yawe iganze umwanzi, ingoma yawe y'urukundo iganze ingoma y'urwango, ingoma yawe y'ibyishimo iganze ingoma y'agahinda, ingoma yawe y'amizero iganze ingoma yo kwiheba, ingoma yawe y'amahoro iganze ingoma y'urugomo, ingoma yawe y'ubutabera nyagasani Yezu iganze ingoma y'akarengane, ingoma yawe y'ubusugi n'ubumbanzi iganze ingoma ya sekibi y'ubusambanyi n'izindi ziyishamikiyeho. Nyagasani Yezu, ingoma yawe y'ukuri iganze ingoma y'ikinyoma aho yaba iri hose. Maze izina ryawe ripfukamirwe mu ijuru, ku isi n'ikuzimu, rivugwe mu kanwa kose, indimi zose zamamaze kuri nyagasani Yezu. Akiriye gahunda yacu nyagasani Yezu, yitwikiriza amaraso yawe, urinde umwanzi kugidurumbanya, maze umuyoboro uhindure umuyoboro wo kubobeza imitima yumagaye, gukiza imibiri irwaye no guha imbaraga abiyemeza kurwana mu izina ryawe bose Yezu, barwana kuri roho z'abantu mu izina ryawe nyagasani Yezu, Yezu, kugira ngo Imana Data ahabwe ikuzo, maze Roho Mutagatifu arusheho gusendera imitima na roho zirusheho gukira. Nyagasani Yezu, akira umwanya uduhaye uha umugisha n'ibiganza byawe bitagatifu, maze buri wese uyu mwanya yigomwe umuhindukiremo ubugingo bw'iteka, umuhindurekiremo ubugingo budashira, ibihe bidashira, mu izina ryawe Yezu, mu izina ryawe Yezu. Turakwinginze nyagasani Yezu, mu izina ryawe Yezu, kugira ngo ugaragaze ububasha bwawe, maze utwikiriza amaraso yawe, urindisha amaraso yawe abacu bose aho bari hose, maze abari mu ngoyi z'ubusambanyi cyangwa z'inzangano cyangwa z'ibinyoma cyangwa zo kutababarira cyangwa zo mu bapfumu n'indi mihango yose ya sekibi, babohoze ububasha bw'amaraso yawe mu izina ryawe Yezu, kandi uyabarindishe mu izina ryawe Yezu. Amaraso ya mutagatifu natwikira inshuti zacu aho ziri hose, abahora iziboshye izabohowe nawe mu izina ryawe, azirinde mu izina ryawe Yezu. Amaraso ya mutagatifu natwikira abanzi bacu bose aho bari hose, ari abo tuzi n'abo tutazi, ab'ejo hashize ab'uyu munsi hazaza, ab'ejo hazaza n'ab'uyu munsi, abagaragara n'abatagaragara. Amaraso yawe nabatwikira, maze atwika ibibi byabo, atwika imitego yabo mu izina ryawe Yezu, kandi natwe iyo mitego turayitwitse mu izina ryawe Yezu, ku bubasha bw'amaraso yawe, kugira ngo izina ryawe rigaragaze ububasha bwawe muri twe, mu izina ryawe nyagasani Yezu, kugira ngo Data uhoraho ahabwe ikuzo na roho zikire, kubw'ububasha bwa Roho Mutagatifu no kubw'amasezerano Yezu, ngo bitwereke kurushaho kubw'impuhwe zawe, bityo natwe turusheho gutora agatege ko gutegeka mu izina ryawe, kugira ngo indwara zikire, roho zihinduke, amashitani ahunge mu izina ryawe Yezu, mu izina ryawe nyagasani Yezu, mu izina ryawe nyagasani Yezu. Turakwinginze rero ngo Roho Mutagatifu, kuba amasengesho ya Bikira Mariya n'abatagatifu bose aje yiyoborere iyi gahunda, atwigishirize, atwihugurire, kandi aduhe n'imbaraga ubwe agenda duhuriza hamwe mu rugamba rwo kurwanya umwanzi sekibi mu izina ryawe Yezu, no kumutsinda mu izina ryawe Yezu, mu izina ryawe Yezu, Yezu, Yezu.
Yes. Hamwe rero n'umubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose turavuze tuti ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu, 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 ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu. Ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu, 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 ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu. Ndakuramutsa Mariya, wuje inamuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twa banyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Urakoze Yesu, urakoze Nyagasani Yesu, urakoze Nyagasani Yesu. Yesu Kristo akuzwe. Ndumva rero ku bwa Yesu tumaze kubona ibintu byinshi byadufasha ku gufasha abandi, gufasha abandi. Ushaka gukomeza kubyihuguraho, ni byiza ko akomeza kumva ibyo biganiro, cyane cyane ko atari gusa atari ibiganiro gusa, ahubwo harimo n'amasengesho. Kandi ayo masengesho ahora afite ububasha bwo gukiza, kuko ari Yezu muzima yarimo. Niyo mpamvu igihe cyose winjiye muri iyo gahunda, Yezu nawe ashobora kugukiza n'indwara zawe, cyangwa se akarushaho kukongerera ububasha. Hari isengesho twakoreye ahantu hitwa Lima muri Peru mu kwa munani k'umwaka ushize. Abantu nyine baho
mu gihe cyo gutambagiza isengesho nyine ubwaryo ryo gusabira abarwayi na Yezu mu Karisitiya bafata videwo yayo ku buryo bwiza ku buryo iyo umuntu ambwiye ngo musabire abantu benshi bagiye bansaba kubasabira nagiye nyiboherereza ngo bayikurikire kandi hari abagiye bakira hareba iyo videwo reba iyi videwo wemera ko Yezu ari mu Karisitiya ni muzima ufite ukwemera si iyo rero si iryo sengesho ryonyine n'indi ryose rikozwe abantu bafite ukwemera bahamagara Yezu biyambaza Roho Mutagatifu bisunze Bikira Mariya igihe cyose ashobora gukira abantu kuri uno ku mubiri kuko Yezu Kristo ari muzima niba ushaka rero kurushaho kwinjira muri iyi gahunda ibiganiro twagiye dukora cyane cyane ibirebana n'uru rugendo nyine rwo gusabira abandi no kubafasha kubohoka mu izina rya Yezu ushobora kongera ukabikurikira ariko nk'uko mubizi tugitangira twakoze ihugurwa rusange rijyanye no kwinjira mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu mbese kumenya Roho Mutagatifu uwo ari we no kumutega amatwi ukemera kuyoborwa nawe kubera ko Roho Mutagatifu zimwe mu ngabire atanga z'agatangaza ni ukwemera ibyo twagiye tubiganiraho hari ibiganiro byinshi muri byo ndetse hari ibyo ukwemera ingabire y'ukwemera hariho nk'abantu batanga inyigisho ugasanga nta kwemera kurimo ariko nyamara bavuga ko ari abakirisitu njya rimwe nkurikira ariko mu rwego nyine rwo kugira ngo umuntu akore nyine ibyo twavuze nkurikira ubuhanuzi bumwe na bumwe bw'abantu nyine babaye ngo ubuhanuzi bukomeye nka kuri ugasanga amaze amasaha abiri atarigera avuga ko Yezu Kristo yapfuye akazuka ese uyu muhanuzi ni uwande bigaragara nyine ko nta Roho Mutagatifu urimo yari ibintu by'ibigambo gusa we yitwaza ijambo ry'Imana ariko nyamara kibagirwa ko ijambo iryo jambo ry'Imana ryigize umuntu ari Yezu Kristo ni muzima muri urwo rwego ubwo ushaka gusobanukirwa n'ibyo mvuze yazasoma cyangwa niba atarayisoma cyangwa ngo ayikurikire ya nyigisho yitwa gusomesha Bibiliya amaso ya Yezu Kristo kuko iyo nyigisho ishobora kugufasha gusenya ubuyobe bwinshi abantu baza bakubeye twebwe turi abahanuzi b'isezerano rishya uwo tuvuga ni Yezu Kristo wapfuye akazuka niba umuntu atarimo akubwira Yezu Kristo kabone naho yasoma Bibiliya ntibihagije ngira ngo abakurikiye ibiganiro Faustin Ntibendereza yagiye atanga kuri icyo kibazo mwarabikurikiye neza ko hari shitani nyine yitwa Nyabingi nk'uko bagiye bahura nayo kenshi ibwira abantu ko ari Imana ikababonekera yitwa Imana nabo nyine nuko bakibwira ngo ni Imana data wabatumye kandi atari byo nihangane nibiramuka bicitse muze kongera gushaka uburyo mwinjira muri mu muyoboro mwongere mu murebe nyine aho biraba byongeye gutangirira kuko ibyo hari igihe bibaho ntabwo bikunze kubaho kenshi ariko rimwe na rimwe bibaho uyu munsi rero icyo tugiye kureba by'umwihariko ni uburyo wowe niba wumva uhamagarirwa gukora ubwo butumwa kandi tugiye aho twatangiriye muri karisimatike
yewe kabone naho waba utitwa umukarisimatike nk'uko bamwe nyine hari umuntu ushobora guhabwa ubutumwa na roho mutagatifu hanze ya karisimatike usibye ko bidakunze kubaho muri ubu butumwa turimo ntibikunze kubaho niyo mpamvu niba ushaka kwinjira muri ubu butumwa iyo nama ndayikugiriye ni byiza kwinjira mu makoraniro y'abasenga ahantu hambere mu makoraniro y'ivugururwa muri roho mutagatifu ahantu hambere uzakura imbaraga roho mutagatifu akarushaho gukuza izo ngabire yaguhaye kandi ugatangira n'urwo rugamba muri iryo tsinda ubwaryo ni uko nyine ugira ahantu muhurira n'abandi nibura rimwe mu cyumweru ibyo narabivuzeho kenshi gusengana n'abandi rimwe mu cyumweru byo gusenga nyine mwiyambaza roho mutagatifu musingiza mwumva ijambo ry'imana musabira n'abandi ibyo amatsinda cyangwa se amagurupa karisimatike muri rusange yose arabikora aho hantu rero ujya kuvoma iryo riba rigenda rikurera riguha imbaraga narabivuze nti niba mutabishoboye nimukore iyo nimubikora mu rugo rwanyu cyangwa se n'abandi bantu kuko yesu avuga ati aho babiri cyangwa batatu bateraniye bari hagati yabo ariko nyine mugira icyo gihe mu kigo mwe muvuge muti buri wa kabiri ku isaha iyi n'iyi duhura na roho mutagatifu roho mutagatifu nawe akaba abizi buri kuri uwo wa kabiri nyine akaba azi ko ba bantu banjye baraza atari ibintu nyine uhora uhindagura iyo gahunda nyine mwamuhaye idakuka arushaho kubaha imbaraga nagiye rero hari amaparuwasi amwe nagiye mfasha atari nk'ubu buryo bw'ikoranabuhanga ahubwo umuntu ari aho ngaho n'abantu nyine bari barimo batangira cyangwa se baratangiye ariko bakeneye kongera kunagurwa nk'uko abavandimwe bavuga umuntu abyise gutyo kuvugururwa kongera kwivugurura mu imbaraga nshya cyangwa se kurushaho gukora neza kurushaho ndibuka nk'abantu bo mu maparuwasi ya paruwasi amwe nka Gakoma Magi Save nayo ndayibutse kano kanya ku buryo bwihariye na Ruganda ntabwo rero ari ubutumwa ngewe nkura mu mutwe nzi ubwo butumwa uko bukora n'akamaro kabo niyo mpamvu ari ngombwa ko ayo matsinda abaho ariko mbere na mbere habeho abo bantu bahura basingiza data na mwana roho mutagatifu biyambaza roho mutagatifu bumva ijambo ry'imana bigishanya basabira abandi kandi bisunze bikira mariya nicyo muri mu itsinda cyangwa se muri gurupe karisimatike mu ikoraniro muri roho mutagatifu n'ubwo butumwa abo bari muri ayo makoraniro yo gusabira abandi matsinda yo gusabira abandi muri bumwe nagiye mbasaba icyo ni icya mbere wowe bashaka kuvuga ngo twebwe ngo dufite ngo ubutumwa budasanzwe ngo kandi ngo tura ngo dufite igihe cyacu cyo guhura ngo nta kibazo muri ayo magurupe y'abasenga ayo makoraniro y'abasenga karisimatike harimo ingabire zikomeye cyane roho mutagatifu acishamo niyo mpamvu n'uwo muntu ukorera hanze ukora ubundi butumwa ayo makoraniro atagomba kuyareka ntagomba iryo koraniro ryawe ugomba kurigira umuntu rero wese witwa ko kuri ubutumwa ubu nyine twagiye dukomeza kuvugaho udafite ikoraniro navuga ko ari
reka tuvuge nk'umusirikare utagira aho ataha. Hari umusirikare gusa nyine ihura n'abandi nyine kugira ngo bakore ubutumwa bwa gisirikare, ariko nta nyina, nta se, ntafite umugore, nta mwana, nta hantu. Uwo muntu urumva nyine ubwo butumwa buragoye, ubutumwa buragoye. Ariko icyo kigereranyo kiroroshye, ntaho bihuriye. Cyangwa se reka tuvuge nk'umukozi, hindura umwarimu, ariko nta rugo ugira, nta hantu utaha, utaha mu muhanda. Urumva ako kazi kawe biragoye kugakora, kuko abenshi iyo bageze mu rugo nyine bararuhuka, umwe akagerageza ku gusa nasa n'undi. Cyangwa se niba nta n'undi mubana, ufite nyine aho ugenda ukaruhukira, ufite amazi ugenda ukanywa mu rugo, ibyo byose nabyo biba ntibiguha imbaraga. Niba hari umuntu rero ukora ubwo butumwa, yumve ko mbere na mbere aho ufite kubukora ari mu makoraniro, ari naho kandi avoma imbaraga. Ibyo ngibyo nabivuze nk'aho twinjiye mu butumwa ubwabwo, mu byo kuko icyo ngicyo ndamutse nkibagiwe, ibindi byose ntacyo byaba bivuze. Reka rero tuvuge ibyo tugomba kuvuga ku buryo ubutumwa bw'amakipe y'impuhwe gufatanya urugamba rwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ntamurusha imbaraga, yashoboraga ibintu byose kubikora wenyine, ariko siko yabigenje. Ahubwo yatoye abantu 12, ubundi batubwira 72 akabohereza. Ubundi nyine aho Roho Mutagatifu aziye, ntiyaje ngo hasange umuntu umwe gusa kuri Pentekosti, abantu bakabakaba 120. Roho Mutagatifu wamanukiyeho icyarimwe, ubutumwa ntibwatangijwe n'umuntu umwe. Nta muntu umwe ushobora kugira icyo yigezaho mbese mu rugamba rwo kurwanya amashitani mu izina rya Yezu. Nta n'umuntu Yezu ashobora gutuma hanyuma ngo amutandukanye nabi. Ubutumwa bwose Yezu aguhaye, byanze bikunze, aguha abantu bagenda bagufasha, bamwe atari wowe unabahamagaye. Umuntu akakubwira ko agiye kugufasha muri iki, ntabyo wamusabye, kubera ko ari Roho Mutagatifu wamukozeho. We afite n'ibintu wowe utanatekerezaga. Se nk'uko njya nkunda kuvuga, ntihari ibintu utasaba undi, umuntu ashobora gusaba kubwira ati twazabana, bimwe biri mu bintu biruhije kuvuga. Ati wazambera umufasha, biri mu bintu biruhije kuvuga. Kubwira umuntu ngo yari umukobwa wongeye nzaguhindura umugore, yari umusore azatangira kwitwa umugabo papa kanaka kubera wowe, hari ibintu biruhije. Kubisaba bigomba uburyo bukomeye, ariko nyamara se navuga n'ibintu bitagize icyo bikomeyeho. Ntabwo ari kimwe no kubwira umuntu ngo reka kubyara no guheka, wowe kugira umugore cyangwa umugabo ngo maze ugende ngo
ngo ugende ngo mujye mu kigo cy'abihaye Imana, nta muntu ushobora kubibwira undi, nta muntu watinyuka kubisaba undi. Yesu wenyine niwe ushobora kubwira uwo muntu ati nkurikira. Izo mbaraga z'ijambo rya Yesu rikamwinjiramo. Hari n'ibindi rero, hari n'ibindi udashobora gusaba undi kuko ingabire yo gutanga no kwitanga ntabwo ari iy'abantu, ntabwo ari iy'abantu, iva mu ni ingabire nyine ya Roho Mutagatifu, ni ingabire ya Roho Mutagatifu. Hariho rero nk'abantu b'abakirisitu bitangiye rwose ubutumwa pe, ariko abo bantu ninde wakwihandagaza ngo abwire abakirisitu ati maze rero bitewe nyine na paruwasi yari yo naho iri. Reka tuvuge nko mu bihugu byo muri Afurika, nko mu Rwanda, umupadiri mukuru wa paruwasi zimwe zifite uburyo kurusha izindi ngo abe yafata ijambo ati imodoka paruwasi yakoresha irashaje rwose, niba hari umuntu wifite wenda yazadukubuririye cyangwa se akaba yatugurira inzu. Ninde watinyuka? Ariko nyamara niba Roho Mutagatifu ariwe ubikoze, umuntu nyine niyo afite uburyo, azareba nyine padiri wenda yinjira aho ngaho mu kamodoka gacumba imyotsi kajegera, amureba amubwira ati buretse ngufite ijambo. Ibyo byagiye bibaho? Umuntu akagenda akagura imodoka nshyashya akayizana kuri paruwasi, urabyumva, agahereza urufunguzo padiri ati iyi ni iya paruwasi kuva uyu munsi. Ibyo ntabwo wabisaba undi? Nanjye rimwe aho nabaye hari ibintu turimo twubaka kiliziya, umuntu nyine ndamubwira nti tugeze ahantu dukeneye intebe, urabona kiliziya uko iteye, yagombye kugira intebe nziza. Nuko mukeye nyine hashize iminsi uwo muntu nyine araza ati yewe, amperezo nyine agapapuro hasheke ya miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda, umuntu wenda uba mu bindi bihugu yashyizemo wenda nko mukoreshwa i Burayi cyangwa muri Amerika ushobora kuyabona nkaho ntacyo avuze, ariko uri mu Rwanda cyane cyane hanze wenda y'umujyi wa Kigali mu maparuwasi maparuwasi mu yandi maparuwasi afite uburyo buciriritse, uwo muntu aba yigomye ikintu gikomeye. Ibyo ntawe ubisaba undi. Bukeye nanone undi nawe araza akora nk'ibyo, urabyumva? Ntabwo iyo Roho Mutagatifu nyine ashatse akora ibintu bikomeye nk'uko nanjye ntawe ari kunsaba ngo ariko ngo dore wujuje ibyangombwa byose ku bw'abantu, buriya wakwinjiye mu iseminari wakwinjiye mu gifaratiri ukaba umusaseredoti, ko abasaseredoti bakenewe, ninde se wabisabwe? Ubwo rero muri urwo rwego Yesu Kristo niwe uhamagara abantu bo kwitangira ubu butumwa. Nta muntu ushobora kubisaba undi kuko nawe Yesu niwe uhamagara kandi akanabitanga. Umuntu akazitanga akitanyaguramo gatandatu kugira ngo roho zikire, agatanga ibye kugira ngo afashe abandi. Twabonye rero uburyo Yesu nyine agenda yegeranya abantu, niho avugira mu mutima w'umuntu kugira ngo abe yafashe ubutumwa, afashe paruwasi iri yafashe ku buryo bukomeye. Nko
nko mu bihugu bimwe hari abantu nyine basanze badafite abo bashobora kuraga ibyabo, noneho nyine akabiraga paruwasi, iyo nzu ye nyine akayisigira cyangwa diyosezi, nako nyine paruwasi ntibifite ifite ubuzima gatozi ni diyosezi. Icyo uhaye paruwasi ugihaye mu by'ukuri diyosezi. Urumva rero umuntu kugira ngo ntabwo paruwasi diyosezi umwepisikopi yajya ngo nikoye ngo ko tureba se ngo nta mwana ugira ntaki rwose, ntabwo ibi bintu iyi nzu yawe wazayidusigirana bikaba byafasha mu butumwa, ariko roho mutagatifu bimushyiramo kuva atabikoze akabikora yishimye, atabikora kumva akagenda ameze nka wa musore w'umukungu wabajije Yezu ati nkora iki, amubwiye kugurisha ibye no kubiha abakene akamukurikira biramunanira, ariko agenda ababaye. Nibwo Yezu yavugaga ati mbega ukuntu bigoye kuzinjira mu ngoma y'ijuru ku bakungu, byoroheye ingamiya kwinjira mu mwenge w'urushinge. Kurusha uko umukungu yakwinjira mu muryango w'ijuru. Ariko Yezu ntiyavuze ko bidashoboka, yavuze ko bigoye, hato atazagira ubyitwaza akavuga ngo atunze ngo arangije kuba igicibwa. Iyo ni sekibi yaba ibikubwira, koresha ibyo wahawe witagatifuza, utagatifuza n'abandi. Ntabwo nyagasani Yezu Kristu yigeze avuma abantu bafite ibyabo, ahubwo yabahamagariye kubikoresha bashaka ingoma y'ijuru. Ubu butumwa rero kuko navugaga ntibukorwa umuntu ari wenyine, n'umuntu wese ukorera Yezu Kristu w'ubwo amushakira abandi bo gukorana nawe rimwe na rimwe, ndetse bakanaza mu nzira sekibi ubwayo navuga ari nkayibahamaganye. Hari Yezu akoresha ibitotezo umuntu arimo kugirirwa kugira ngo atambutse ubutumwa, uko nyine bajya bavuga ngo ku maraso yabi yabahowe Kristu niho hamera imbuto y'abandi bakirisitu, ni imbuto ibyara abandi bakirisitu, amaraso y'abahowe Kristu ni imbuto ibyara abandi bakirisitu. N'ibitotezo byose umuntu ashobora kunyuramo muri icyo gihe Yezu hari abantu barimo ahindura kubera uwo muntu urimo kubabazwa. Ariko akenshi hari ibyo nk'umuntu ashaka sekibi ishaka gukoresha umuntu, ibyo bikunda kubaho rwose kenshi pe, nk'uko nyine hari umuntu abapagani bigeze gukoraho ngo ajye kuvuma Isiraheli, hanyuma yajya kuyivuma umwuka w'Uhoraho akaba ari umwuzura agatangira akayiha umugisha. Hari igihe rero nk'umuntu ashobora gutangira gusebya ibyerekeye na Yezu Kristu, nk'uko ubwo ari ubutumwa bw'amashitani ngira ngo abumvise ikiganiro kimwe cyitwa ibika bya Sekibi cya Faustin Ntidendereza, mwarabyumvise ko bimwe mu amashitani akora ni ugusebya inyigisho, ngo cyangwa inyigisho ngo zakana yakanyoka ni Sekibi irimo ivuga. Hari rero ishobora kuvuga ityo ngo ngenga ngo inyigisho za kana ngo sinshobora no kuzumva, noneho yamara kuteraho mutagatifu noneho zikasha, urabyumva ububasha bwa Yezu Kristu burenze ku rubwa seke agahinduka, uwazimubwiraga zisebya aribo bamubwiye ko izo nyigisho ziba, ndetse wenda akanazimwoherereza nyine ati reka nkohereze urebera ayo mateshwa yakurikira agahuriramo na Yezu agahinduka.
Yesu niwe wihamagarira. Niba urimo kumva ibi ngibi, ntabwo ntukeke ko ari umugambi wawe. Utega neza Yesu amatwi, agufite kundi urutuwa kuvuga ngo umuntu urumva ibiganiro, reka wiyumvire. Urimo urakira ubutumwa kandi nawe ugomba gutanga. Ni umuhamagaro. Hari icyo Yesu Kristo arimo kuguhamagarira. Niyo mpamvu rero tugiye kugerageza kureba uko iyo abantu biyegeranyije gutyo icyo bashobora gukora. Tugiye gufata urugero rumwe iyo ari muri paruwasi. Paruwasi runaka, itsinda ry'impuhwe rishobora gutangira rite? Ariko mbere yaho reka twongere tuzirikane kuri iyi ivanjiri y'umusamaritani cyangwa se nako tuyisome kugira ngo iryo jambo ritumurikire, kuko ni ubutumwa bw'impuhwe. Yesu araterura ati umuntu yamanutse i Yerusalemu agiye i Yeriko, maze agwa mu gico cy'abajura, baramwambura, baramuhondagura, maze bamusiga ari intere. Umuherezabitambo aza kumanuka muri iyo nzira, aramubona arihitira. Haza n'umurevi na we aramubona arihitira. Nuko umunyasamariya wari mu rugendo amugeze iruhande, aramubona amugirira impuhwe, aramwegera apfuka ibikomere bye, amaze kubyomoza amavuta na divayi, hanyuma amuriza indogobe ye amujyana ku icumbi amwitaho. Bukeye afata amadenari abiri ayaha nyir'icumbi aramubwira ati umwiteho, maze ibindi uzamutangaho nzabikwishyura ngarutse. Ivanjiri ntagatifu kwanditswe na mutagatifu Luka, umutwe wa cumi, umurongo wa 29 kugera ku wa 35. N'uriya munyasamaritani w'umunyampuhwe hakubiyemo ubutumwa bwose bw'ikipe y'impuhwe. Nuko hari ibyo twagerageje kuzirikanaho. Noneho rero iyo kipe ishobora kwegeranywa ite? Tuvuge nka paruwasi, uri muri paruwasi runaka, iryo tsinda ntaryo mugira, ntarihari, hakorwa iki? Mbere na mbere banza urebe niba hari ikoraniro karisimatike rihari. Muri rusange ndumva mu Rwanda nta paruwasi n'imwe itagira ikoraniro ry'abasengera muri Roho Mutagatifu. Ariko nyamara amaparuwasi menshi ntafite amakipe y'impuhwe. Gusa rero icyo ugomba kumenya ni uko niba ikoraniro ry'abasenga ari ikoraniro rifite abantu benshi, rifite niba navuga uburambe, rigira muri ryo ubwaryo amatsinda bita ministeri, hakaba hari abashinzwe iki n'iki bitewe n'ingabire bafite, abashinzwe kwigisha abandi, abashinzwe kwakira abandi, abashinzwe ubushishozi, abashinzwe ibyerekeranye no gushyushya abandi. Akenshi hari amatsinda agira na korari yayo, iyo ni ministeri yerekeranye n'ubutumwa, ariko bagira n'ikipe yo gusabira abandi.
ku buryo iyo hari umuntu ufite ikibazo ariko wo muri iyo groupe hari igihe abo nyine bamusabira kandi baganasabira n'itsinda bakanasabira n'itsinda muri rusange. Hari amakoraniro rero ashobora kuba adafite ministeri zose cyangwa se adafite iyo ministeri, iyo ministeri y'impuhwe cyangwa se yo gusabira abandi ikaba idahari. Mu by'ukuri niba ari paruwasi ubwo butumwa bushaka gutangizwamo, mbere na mbere ikintu cyaba cyihutirwa ni uguha imbaraga iryo koraniro, nibura rimwe ryo kuri paruwasi cyangwa ayo makoraniro kuri paruwasi agashishikarizwa y'ubwayo kumva ubwo butumwa. Yari umusaseredoti ubirimo biroroha kurushaho, ariko n'abakirisitu ubwabo niba Roho Mutagatifu koko ashaka ko ubwo butumwa bukorwa bashobora kugira ikintu bageraho. Ariko nk'uko ndi bubibone bakorera, niba navuga nti mu kwaha kwa paruwasi kabone naho mu kwaha k'abasaseredoti naho naho akaboko k'abasaseredoti kaba atari ko kaba kari mu kubikora kuruva bafite mbese babashyigikiye ubutumwa bwabo bataburwanya babwemeye ko bukorera kuri iyo paruwasi. Ubwo twabonye ko nyine abantu bagomba gukorera ahantu hazwi, icyo ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo ubwo butumwa bugire imbaraga. Abashaka kubwiyambaza bagira ahantu babusanga bahurira nabwo. Reka rero tuvuge ko noneho ayo matsinda ayo makoraniro hari akora neza afite n'abantu, ikibuze ni uko ndetse n'ayo n'izo minisiteri zirimo ariko paruwasi ubwayo iryo tsi nta butumwa rifite rikorera paruwasi yose ribukorera mu ikoraniro gusa, mbese abo ngabo bahura umunsi runaka ku isaha runaka ufite ikibazo akaba yabitabaza hagati ya kugira ngo ubwo butumwa buhinduke paruwasi. Paruwasi ubwayo igomba kubwakira no kubigiramo uruhare. Noneho rero bwatangira gute? Ikintu uko byagiye bigenda mu maparuwasi menshi, niba koko ubwo butumwa bushaka gutangira nyine buturuka bukorwa n'abantu bari mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu. Niyo mpamvu ushaka nongere mbisubiremo nkuko nakunze kubivuga, ushaka wese kugira koko uruhare kuri ubwo butumwa yagombye kwinjiramo. Ntuzagenda ukurikiye mw'abantu, uzagende winjiye ari Roho Mutagatifu kugira ngo akuyobore. Niba kandi waratangiye amakoraniro wari warayaretse ngo ntukibibonere igihe, isubireho, watakaje umuhamagaro wawe. Garukira Nyagasani Yezu, garukira Roho Mutagatifu, garukira Imana Data. Ubundi niba koko bashaka gutangira n'imbaraga kugira ngo ubwo butumwa bukorwe muri paruwasi runaka, ikintu cya mbere cyagombye kubanziriza ibyo byose ni uko haba urugendo rw'isenderezwa mu makoraniro yose ya paruwasi. Icyo cyaba ari ikintu kandi bigakorerwa rimwe. Urugendo rw'isenderezwa mu makoraniro yose ya paruwasi kandi bigakorerwa rimwe. Icya kabiri, isenderezwa rikabera umunsi umwe, urabyumva, cyangwa se n'ivugururwa ry'ingabire. Urumva ibyo bintu, urumva imbaraga byazana zaba ari nyinshi cyane. Abo bantu bose bashakashaka Roho Mutagatifu n'ingabire ze, bakamushakashakira rimwe, bakamuhamagarira rimwe, byanze bikunze haba kandi
noneho rero nyuma yaho icyo gikorwa kiramutse gikozwe niba nta muntu uri muri iyo paruwasi uzi ibyerekeranye n'ubutumwa bw'ikipe y'impuhwe mu rwego rwa paruwasi ni byiza ko bashaka umuntu wo mu matsinda yatangiye mbere ubwo butumwa cyangwa se biyambaza iryo tsinda rifite mbese uburambe ubungubu mutumiye nka Faustin ntidendereza muti ngwino rwose dufashe turashaka gutangiza ikipe y'impuhwe cyangwa se ushobora kwiyambaza n'abandi babitangiye kera barahari nibura ko muri diyosezi ya Kabgayi hari itsinda ryo muri paruwasi Regina Pacis Kanyanza ryatangiranye na Padiri Ubald muri za 90 n'ibindi niwe wabigishije nabo bagiye bigisha abandi benshi kuko uwo muntu yamaze gutangira tangiraga uko babikora amaze kwirukana amashitani mu rugo rwo kwa kanaka muri bagenda babona byinshi kuniyo hari nyine ubuhamya batanga bufasha abandi gutinyuka n'uburyo bigenda ariko hano nyine muri iki kiganiro niba igihe kibitwemereye ndavuga muri makeya nk'uwo mwiteguro wa mbere paruwasi runaka ariko ziko ushobora gusanga hari nk'amaparuwasi wenda atarigera akora gutyo buri tsinda rikaba twe dufite urugendo rw'isenderezwa irindi naryo rikabitegura ukwaryo niba hari ikintu n'uwo mutagatifu akunda ni ubumwe twese dufashe umugambi w'uko tuzatangira kandi nta gahato karimo kuko hari igihe biba ibintu by'amategeko n'agahato gusa ibyo ngibyo roho mutagatifu sinavuga ngo biramubangamira ariko iyo bitavuye ku mutima nk'abantu nyine babyumvise koko mu bwabo ati koko izo mbaraga n'ibibera icyarimwe bizadufasha kurushaho atari ukuvuga ngo bitanzwe nk'itegeko dore ko rombi se mategeko nawe hari igihe usanga yarajambije amakoraniro y'abase hari rero ibyo na birangiye niba abantu barasenderejwe harazenderejwe abantu benshi muri abo bantu basenderejwe niho havamo abantu bahabwa amahugurwa yo gukora ikoraniro yo gukora ikipe y'impuhwe icyo gihe rero bigenda gute bashobora gusaba bati niba ari paruwasi nini ifite wenda amakoraniro tuvuge 30 akavuga bati buri koraniro irizatwoherereza umuntu koraniro rizohereza umuntu cyaza ni 15 buri koraniro rizohereza umuntu nuko abo bantu bagahura n'uwo muntu wo kubahugura bishobora ku n'urugendo nyine niko abo bantu barateguwe n'uruhu mutagatifu wabateguwe icyo ngo ababwira ni ibintu navuga nti tugiye gukora iki tuzabigenza gute ibindi roho mutagatifu ababyikorera noneho rero muri makeya ibyinshi twarabivuze kuvuga ese umuntu yakira umuntu ute kwirukana amashitani kubohora ibi byose twarabivuze ubwo rero ni ubutumwa bw'ikipe y'impuhwe ariko se noneho yatangira ite ubu ni byo turimo tuvuga dutanga urugero rwa paruwasi ishaka kugira rwose iyo kipe yo guhashya amashitani mu rwego rwa paruwasi kuko buri wese buri mukristo agomba kubikora ku rwego rwe nk'uko twabivuze ibyo ntawe ugomba kureka kubikora kuko ibyo nk'ibyo nyine nta kundi ariko noneho mu rwego rwa paruwasi nk'ubutumwa bwa paruwasi ubu ni cyo turimo dukora tuvuga bimwe rero mu bintu bikomeye muri abo bantu ni ukwibutsana nubwo ibyo twavuze ni uko
abantu ubwabo muzabyumva na Faustin abivuga agomba kuba barirukanye shitani muri bo badakorera shitani kurya hari abantu benshi bakorera sekibi sekibi batuyemo kandi ari abakirisitu tugomba kumurwanya tukamumenesha mu izina rya Yesu ntitugire roho mbi n'imwe twemerera kuko itugira umucakara wayo uburakari za roho mbi 15 ziri muri Galati Galati 5 13 kugera kuri 25 ubusambanyi ubuhabara ubwomanzi kuroga kwanga n'ishyari intonganya n'ibindi byose bisa n'ibyo iyo cyose bikurimo ushobora kuvuga ngo ubwo butumwa ntibuba bushoboka ariko mbabwize ukuri kubona abantu binjira muri iryo tsinda biragoye kuko burya tubona kiliziya zuzuye ariko abakristu nyabo ni bake abakristu nyabo ni bake abantu benshi baraboshye baboshye ku burakari bwabo baboshye ku bitutsi byabo baboshye se ku bwikunde ku mujinya se baboshye ku busambanyi se bubihishemo n'ibindi cyangwa n'abanyabwoba barabeshya se ati ni akanyoma gatoya kuki ushaka kuba umucakara w'ikinyoma ingabire yo kubaho mu kuri twayivuzeho niba rero abo bantu uwo muntu uje kubahugura kubereka ati dore tugiye gukora gutya abo bantu ntabahari kuko niba abantu batarabohotse mu by'ukuri ntabahari roho zabo ziri mu bucakara mu biganza by'inyenga ntacyo rero bazakora ntayo bazabohora nta mbuto iryo tsinda rishobora kwera ariko nongere mbisubiremo mbega ukuntu biruhije kubona abantu babohotse babohotse ku mutima ingabire yo kubohoka nayo twarayibonye abantu batarakara ubona arakaye ngo yagututse ngo yivumbuye yagucyuriye abantu biteguye gufasha bagatanga ku byabo bagatanga igihe cyabo kugira ngo roho zikire mbega ukuntu bigoye nta rugero nshaka gutanga ho nzi njyewe nzi uburyo isi iboshye kimwe mu bintu biboshye isi ni ukudashobora gufasha ubutumwa ukoresheje ibyo Yesu yaguha hari nk'inyigisho yo kubohora mu by'ukuri abakristo bishoboka bite ko paruwasi yabura uburyo bwo gukora ubutumwa ifite abakristu 30,000 ntabwo ati ni abakene ntacyo bafite ni ekada ni sekibi ibaboha ibiganza none se abo bantu ukoze imibare ni ibintu byoroshye rwose kandi ni ukuri nubwo rimwe na rimwe sekibi iboha abantu neza ufasha 5 amafaranga 5 y'u Rwanda ayumva azamara iki uwo muntu ikamubuza kuyatanga noneho buri wese wari ufite 5 ikamubuza kuyatanga uwo munsi bari abantu 1,000 baje mu misa buri wese nta bundi buryo afite usibye 5 buri wese ntayatange uwo munsi ituro rikaba reka tuvuge ubusa ryari kuba ngahe 5,000 urabyumva sekibi zifite amahirwe y'agatangaza iyo rikumvishije ko ituro ryawe nta gaciro rifite mu gihe Yesu yavuze ati uyu muntu watuye uduceri 2 yatuye pe yarushije abatuye menshi yatanze utwo yari afite twose noneho uwo munsi mu byo washobora gutanga nk'ituro n'atanga warigaye kubera sekibi ntiwaritanga urwo ni urugero hari ibintu byinshi byo kwigisha abantu kugira ngo bumve uburyo mu bukene bwacu
Yesu ashobora kubuhinduramo ubukire, ubutumwa bugakorwa. Urwo ni urugero nyine, ariko hari ibindi byinshi, hari ibindi byinshi. Abantu bamwe ntabwo bazi ko turi mu bihe bya nyuma, ibyo buri wese yahawe yagombye kubikoresha akiza arahoye neza abandi. Ubwo ni bwo butumwa bwa mbere ufite. Ni ngombwa kubimenya kandi mubyumva uzahirwa, nta gushidikanya, ntabwo ari nka bya bindi byampereza umuntu wategura inyigisho kugira ngo abantu beze bamuha ayo maturo ajye kuyakoresha ibyo yishakiye. Ni ikibazo cy'ubutumwa. Ese nk'uwo muntu natanzeho urugero wavuga ati yahaye abantu aho bicara basenga, aha Yesu Kristo aho abantu bicara bamushengereye, iyo ngabire yahawe irakomeye. Iyo rero abo bantu nyine ntabahari, ntacyo bazakora. Ntabwo rero bitangaje kama paruwasi menshi atagira ayo makipe n'ayo afite akaba ntacyo amaze. Kubera iki? Abarimo ni imbohe, ni ingaruka mu nkweto za sekibi. Abo bantu ntacyo bashobora gufashaho abandi. Abantu bishwe n'ibikomere b'abanyamujinya bakora iki se? Reka rero ibyo tuvuge ko abo bantu nyine bo ati njye rwose ndabohoye kubw'impuhwe Yesu Kristo yangiriye, ndashaka nanjye kubohora abandi. Ubwo rero abo bantu bimwe mu butumwa mu nyigisho nyine bahabwa ni ukumva ko ari umubiri umwe, rimwe mu ibanga rikomeye ryo gusenya sekibi. Ni ukubwira abo bantu ati uri umubiri umwe. Kana kuriya naraswa ntuzavuga ngo niwe warashwe, nawe warashwe. Ntabwo urutoki rwavuga ngo ariko ngo kuko ari urw'ibumoso ngo rwa umubiri wanyu wacitse igisebe. Niba ntarigeze mbivuga ku buryo bimwe mu bintu bituma amashitani atunanira muri iki gihe bakayirukana akagaruka ni uko kiriziya icitsemo ibice. Kandi mwumvise ko abumvise cya kiganiro cy'ibika bya sekibi ko bumwe mu butumwa bukomeye bw'amashitani ni uguca abantu mu ibice. Itsinda ry'impuhwe rero rimwe mu mabanga yabyo ni uko abo bantu bahurira mu bumwe bakumva nyine ko ari abavandimwe muri Yesu Kristo. Icyo kintu iyo gishobotse akasekibi kaba kashobotse kubera ko bagira imbaraga, Roho Mutagatifu arushaho kubaha imbaraga n'ingabire zabo zigakura bari hamwe, maze akasekibi kagashoboka. Ubu bumwe rero ntibwashoboka niba sekibi hari uwo yajemo. Uwo muntu azabacamo ibice. Sekibi izamwifashisha isenya iryo tsinda. Noneho irindi banga rya kabiri rero ni isengesho. Isenya abantu bavuga bati duhurizwa no gusenga. Iryo tsinda rihura risenga ryisabira, risabira paruwasi, risabira abarisaba amasengesho, isengesho. Rimwe mu masengesho yose akorwa ni irihe? Abo bantu niba nyine biyemeje guhagurukira urwo rugamba binjira nyine mu masengesho ya kiliziya. Abantu bo mu itsinda ry'impuhwe barushaho kwinjira mu masengesho ya kiliziya asanzwe. Ni ukuvuga umuntu isengesho rikuru umuntu arizi ni misa.
nyine arigomwa akavuga ati nzumva misa buri munsi uko bishoboka kose aho ngaho niho nzakura imbaraga hambere kugira ngo mpabwe Yezu za ngabire zanjye zikuze azirere hamwe n'izindi. Isengesho rya kabiri gushengerera Yezu ni ukuvuga mu karisiti hejuru ya gahunda ya muri ya makoraniro batareka wa munsi w'amakoraniro ntibashobora itsinda ry'impuhwe cyangwa ikipe y'impuhwe gushyiraho gahunda yabo ya iyo gahunda y'iryo tsinda nyine nayo bayishyiramo nk'uko baba batingiye mu misha ariko bagomba no kujya muri iryo koraniro. Nagiye mbabwira abo twagiye duhura ko ari n'ubutumwa muri iryo koraniro kuba wowe wahaje. Noneho rero hejuru y'ibyo gufata igihe cyo gushengerera Yesu mu karisitiya abantu bagafata gahunda bagafata umunsi wabo bakirwa bashengereye Yesu mu karisitiya atari ukuvuga ngo barasabira abantu bateze amatwi bivuga ko bashobora kuvuga bati cyangwa se wenda bashobora no gukoresha ijoro aho bishoboka akenshi nk'abantu nyine bakora imirimo yabo ya buri munsi hari abo byorohera kurushaho kuvuga bati tuzarara dushengereye tuzarara dushengereye noneho bugacya bagataha bakajya gukora imirimo yabo ariko nibura kimwe mu bintu bifatika gihuza kibahuriza hamwe mbere na mbere bahurira mu misha ya paruwasi ya buri munsi bumva ko barimo bakora bwa butumwa bwabo bwo gusabira abandi batura icyo gitambo cya misa noneho rero bakongera kuvuga bati dufite gahunda yacu bitewe n'uko bishoboka yo gushengerera Yezu Kristu mu karisitiya mu gihe bamushengereye akabavuga rozari umubyeyi Bikira Mariya bagafatanya n'umubyeyi Bikira Mariya kuzirikana amabanga n'andi masengesho bashengereye Yezu bakaba bamusingiza ibijya bisingizo twavuze data namwe igihe bamushengereye ibyo byose bigenda gusoma ijambo ry'Imana no kwigishanya agategura inyigisho akigisha abandi kugirana inama ibyo byose bishobora gukorwa mu gihe bashengereye Yezu ariko bakagira n'igihe cyo gutuza bamurangamiye. Itsinda rero ubutumwa bwaryo bwa mbere ni ugusenga kandi bagasenga bunze ubumwe bisabira bwabo basabira na iyo paruwasi n'abandi bantu bose baza basaba amasengesho kuko abantu bafite abantu barababaye abantu barababaye nk'ubu nagiye nko kuri iki gihe nyine abantu nyine bavuga ati unsabire unsabire noneho ukagenda wandika amazina yabo nko kuri lisiti cyangwa se waba ufite itsinda ryabo bifatanya kubasabira mugashyira ayo mazina ahantu hamwe wakubwe nta kanya mu kanya gato ujya kubona ukabona ilisiti irimo iriyongera imbabare ni nyinshi imyaka yeze ni myinshi abasaruzi ni bakeya nimusabe nyiri imyaka yohereza abasaruzi mu murima haboneka abantu bo gusabira abandi kandi babohoye icyo ni ikibazo ntabwo iyo babohora indi ibyo tujye dukomeza tubigarukeho noneho iyi kipe y'impuhwe iyo isenga igenda ikura kurushaho igenda ibona imbaraga muri Yezu Kristu uri mu karisitiya mu misa muri Yezu Kristu washengerera bari kumwe n'umubyeyi Bikira Mariya izo rozari batura ubutumwa buba bwatangiye niba iryo sengesho ridahari ngo abantu nyine basenge koko ashwe ibindi tugiye kuvuga niba tubona akanya ntabwo bishoboka. Noneho rero sinzi niba ngo ibindi tuvuga niba tubona akanya ni ibihezi twarabivuze mu by'ukuri ariko wenda icyo ntibuka ariko dushobora kuba twaravuze kuko iyi gahunda gikora no mu cyesipanyoro ni igihe hasabirwa abantu benshi
isengesho ryo gusabira abarwayi kuko abo bantu iyo bamaze nyine gukora gahunda yo isengesho ubwabo noneho bashyira ku munsi wo kujya bakira abantu abantu bakabimenya ati kuri uyu munsi ufite ushaka gusabirwa araza uburyo bwo kwakira uwo muntu no kumufasha tuzagenda wenda tubigarukaho ariko ndumva nabyo biri mu biganiro byahise umuntu nyine araza ushaka iyo gahunda mugasenga muri rya sengesho mu by'ukuri nabahaye n'ibiryo nyuma yo gutega umuntu amatwi ariko ikintu cya mbere nukubanza kwitwikiriza amaraso ya Yesu Kristo nayo mukayama twikiriza n'abandi bose nuvuga ririya sengesho nyine ririya sengesho rya mbere ribanza ntagombye kurivugana nawe ibindi bikaza gukurikiraho nyuma ibyo ari byose hari ikiganiro ubutaha tuzategura kubera ko ndabona tutabivuga uyu munsi byose ngo birangire ku byerekeranye no kwakira umuntu nk'itsinda ry'impuhwe uko umuntu yakira ariko tukaba tubivuzeho gatoya nubwo muri makeya bisa n'ibirangiye kuko iyo gahunda twayihuza na ya yindi kuko birukana umuntu umwe amashitani ariko icyo nshaka gushimangira ari nacyo gituma muri iryo sengesho niho hakora iroba niho Roho Mutagatifu agaba igitero gikomeye kuri iyo paruwasi yose ku buryo ashegesha umwanzi Sekibi mu izina rya Nyagasani Yezu noneho hakaboneka abantu bo gutegwa amatwi kubera ko abo bantu nta muntu ushobora kuva iwe ngo ajye kuri paruwasi cyangwa ahandi itsinda ry'impuhwe rikorera ngo araje ngo kuvuga ibye Yezu atabanje kugira icyo akora amubohora noneho rero iyo sengesho rikorerwa kuri paruwasi muri rusange ryo kubohora paruwasi cyangwa nagiye mbwira abantu bose ko iryo sengesho ridakorwa ribohora paruwasi gusa rikorwa mu rwego rw'isi yose igihe cyose buri tsinda ry'impuhwe rigomba kumva ko isengesho ryose rikozwe rikorwa kugira ngo ribohore isi yose haboneka rero abantu bagenda baza noneho mukabafasha urugendo rero rwo kubakurikirana twarabivuze tuvuga iby'umunyasamariya ubushize uburyo bwo guherekeza umuntu umuntu mumaze kumutega amatwi muramusabiye hari igihe mushobora kumuherekeza mukamugeza iwe iwe naho mukahasabira mukabohora uwo muntu akaba ahantu hazima ntabwo bihagije no ngo mwamusabiye niba ari mugeri we agasanga amashitana amutegereje niyo mpamvu ari ubutumwa busaba kwitanga cyane kandi bwagombye gukorwa n'abantu benshi ariko abantu kugira ngo baboneke nongere mbisubiremo biragoye abantu bafite ubwikunde burenze umuntu nyine ashaka niba yarangije kwibohokera ese ko njye nasamba na sinibe ko nta kibazo mfite ndajya kurwana ku bandi kubera iki ese kibire rirabuteze Yezu yashaka guha ubutumwa kugira ngo aguhere imbaraga zo kurushaho kubohoka wowe ubwawe urabyanze iyo Sekibi izarangiza ikurinda imuge iyo Sekibi ikubujije kwitanga kurushaho izarangiza ikwatse uduke wari ufite ufite byinshi azongererwa nawe ufite duke nk'uko muri avanjiri umunsi Yezu yabivuze azakutwa n'uko yari azakwa n'utwo yari afite yari uduke yari bigiragaho wowe uri muri utwanjye turampagije ntushaka kwakira byinshi ngo ufashe benshi uzarangiza nyine utwo duke twawe twamenetse wowe rero yasengeje yo gusabira abarwayi nk'uko nabivuze ubwo butumwa niba bukorerwa kuri paruwasi bukorwa nyine padiri mukuru yabwemeye yabwakiriye akiri iyo ngabire yo kubohora abantu yo guherekeza abantu kandi nta padiri mukuru wagombye gukumira iyo ngabire niba adakorera Sekibi ni ngabire ari umutara ni bwo butumwa bwa paruwasi ni ukubohora abantu kuba abantu ku kibi ni
gusabira abantu gutagatifuzwa n'ubwo butumwa ni ukunegekaza shitani, ni ukwirukana amashitani, ni ukwamamaza izina rya Nyagasani Yezu. Ubwo butumwa rero bufite imbaraga nyine yo bwakiriwe muri paruwasi kandi bukagira abantu bakora bahuye na Yezu koko. Umubyeyi Bikira Mariya rero kubw'amasengesho ye afashe abantu kugira ngo haboneke abantu binjira muri ubwo butumwa paruwasi, zigira abo bantu bo gufasha abandi kurushaho guha paruwasi imbaraga mu izina rya Nyagasani Yezu. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka, singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka, singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Isengesho rero, iryo sengesho ryo kubohoka mu by'ukuri riba rigizwe na misa, misa isanzwe abo bantu bakaba bayirimo, ariko mu by'ukuri bimwe muri mu bisabirwa icy'umuntu abantu abarwayi n'abandi bose bafite ibibazo, iyo misa irimo misa nk'izindi, ariko bati muri iyi misa turazirikana ku buryo bwihariye abarwayi, abantu bose badutuye amasengesho turabereka Yezu. Nyuma misa yarangira hakaba gushengera Yezu mu karisitiya, kumusingiza, ibisingizo byose bishoboka byo kumurata, kurata Data, Mwana, Roho Mutagatifu. Ahasigaye hagakurikiraho ibisabisho byo kwiyambaza izina rye, Yezu atembera nyine mu bantu, mbese atwawe n'umusaseredoti mu mutambagiro agenda yegera abantu nk'uko Yezu yagendaga muri Galileya, muri Yudeya. Muri icyo gihe hakorwa ibitangaza byinshi, iyo ubutumwa bwakiriwe muri paruwasi runaka bukemerwa gukorwa abasaseredoti kuko bakabwinjiramo. Ubwo rero nyine iyo gutambagira isakaramentu birangiye bashimira Yezu ibyo aba yakoze. Niba hari abafite ingabire z'ubumenyi bashobora kugenda bavuga ibyo Yezu abereka mu gihe cy'isengesho ubwaryo, cyangwa se bakabikora nyuma yaho ririmo risozwa. Muri makeya ni ibyo ngibyo. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Mutima utagira inenge wa Bikira Mariya uturengere turwaneho mu izina rya Yezu. Bikira Mariya mwamikazi wa Karumeli dusabire. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Ubutaha tuzabigarukaho ku buryo tuzategura ikindi kiganiro ubutaha cyo kubinonosora, ari ibi by'isengesho rusange rikorerwa abantu benshi, cyangwa se kwakira umuntu ku giti cye no kumusabira nk'itsinda ry'impuhwe. Nitubona akanya tuzanakurikizaho noneho ubundi butumwa bushobora gukorwa, mbese abantu nyine hanze ya paruwasi n'amatsinda y'impuhwe. Ikindi, uburyo Roho Mutagatifu ashobora guhuza abandi bantu nabo bakagira icyo bakora, uko bishobora gukorwa. Ibyo ari byose, ibyo byose bishobora gukorwa hanze, igihe cyose biba bifite umusaseredoti ubirimo. Ni ngombwa. Abantu bashobora kuba baba barakoze itsinda ryabo ryo kujya bafasha abantu, ariko bakagira umusaseredoti nibura ubagira inama, wenda naho yaba atabaherekeza gukora ibyo bintu, gukora ubwo butumwa, akaba azi ko babukora kandi nawe uko abishobora gusabira. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Tuzakomeza rero ubutaha Yezu nabidufashamo. Ubu ngubu turangize nabishaka, turangize dusabira nyine abantu mu kwemera, twemera ko Yezu ashobora byose, izina rye riravugwa amashitani agahunga. Umuturu ububabare bwawe ufite ukwemera, kandi nawe ukora uburyo ushobora gutanga ubuhamya. Ni byiza kubwira abantu
kugira abantu ibyo Yezu yagukoreye kugira ngo azagukorere n'ibindi. Guceceka rero ibyiza Yezu yakoze nyine turabikora kenshi, ariko ni bibi, ni bibi rwose. Umubyeyi Bikira Mariya rero duherekeze muri iri sengesho, buri wese nyine ature Yezu ububabare bwe muri iri sengesho n'ubwo abasabira, afite ukwemera ko Yezu Kristo ashobora kumukoraho, ko Yezu nta ndwara agakiza, kanseri, ibirwara byose n'amarozi, ibintu byose, ingoyi zose arazica. Yezu Kristo nyagasani, Yezu ahindura amateka, yabemeye ngo abaturamo. Turakwinginze mubyeyi Bikira Mariya, dufashe muri iri sengesho rihindura ryawe, ubwawe dusabire, maze ububasha wahawe bwo gushwanyaguza umutwe w'umwanzi ubukoreshe kano kanya muri iri sengesho, maze umuntu wese mubyeyi Bikira Mariya ubangamiwe n'amashitani na sekibi ubwayo, umubohoze, umubohore mu izina rya nyagasani Yezu. Ukoresha iri sengesho kugira ngo Data ahabwe ikuzo, naho Mutagatifu yigarure imitima yisendere. Dusabire rero mubyeyi Bikira Mariya, usabire n'isi yose kugira ngo abantu babohoke ku mwanzi sekibi na serupfu na sekuzimu na sekujogonyoka no kujoginyo, bamujugunye kure yabo, maze ububasha bw'ijuru bubatwikire mu izina rya nyagasani Yezu. Twikiriza igishura cyawe cy'ubusugi bwawe iri sengesho, maze risenye ubusambanyi mu bantu, ribohora baboshwe n'ubusambanyi. Twikiriza ukwemera kwawe iri sengesho, maze abadafite ukwemera ko Yezu Kristo ari nyagasani, ko Yezu Kristo ari umutegetsi muri iri sengesho bakugire. Twikiriza urukundo rwawe iri sengesho, maze abuze ugira inzangano cyangwa ibindi byose bibi by'ubugome bisenywe n'amaraso ya nyagasani Yezu. Kubw'amasengesho yawe mubyeyi Bikira Mariya, amashitani yose y'inzangano ahunga ave mu mitima y'abantu, ave mu ngo z'abantu. Kubw'amasengesho yawe mubyeyi Bikira Mariya, nyagasani Yezu, duhere uwawe mutagatifu wo gukiza abarwayi no kwirukana amashitani, kuba amasengesho ya Bikira Mariya, maze iri sengesho ryuze ububasha wo gukiza abantu mu izina ryawe Yezu, kubohora abantu mu izina ryawe Yezu. Ngwino Roho Mutagatifu mu izina rya Yezu, ngwino Roho Mutagatifu mu izina rya Yezu, Mana Roho Mutagatifu mu izina rya Yezu, dusendere maze uze tuvugire mu izina rya Yezu, maze ritwike ibibi byose bya sekibi mu isi, bihereye muri twe ubwacu, mu bacu bose, abari kumwe, abari hafi yacu, maze ingoyi zose z'umwanzi zicikagurike mu izina rya nyagasani Yezu Kristo, indwara zikire, amashitani ahunge mu izina rya nyagasani Yezu, maze roho zibohoke zitagatifuzwe mu izina rya nyagasani Yezu. Ngwino rero tuvugire mu izina rya Yezu, maze rituvure, rituvugurure, kandi rivure, rivugurure isi yose, riyibohore mu izina rya Yezu. Mana Roho Mutagatifu, Oh,
nyagasani Yesu ushobora byose ndakwemera Yesu ndakwizera Yesu uri nyirimpuhwe Yesu ushobora byose nyagasani Yesu nta kikunanira nyagasani Yesu niwe wavuze uti mu izina ryanjye abazaba baranyemeye bazarambura ibiganza ku barwayi bakire nyagasani Yesu mu izina ryawe ndambura ibiganza ku muntu wese mu biganza byawe bitwikiriye isi yose ndambura ibiganza byawe byanjye kuri buri muntu wese uri muri iyi gahunda kora ku bubabare bwe Yesu kora ku maso y'uyakize abarwayi mu mazuru mu bihaha cyangwa izindi nyama zo mu nda kora aho ukize Yesu abarwayi amenyo kora aho uyakize Yesu abarwaye imitsi amagufa cyangwa izindi nyama zo mu nda koraho ukize Yesu abafite ikibazo cy'amaraso abafite amarozi mu mibiri yabo bakoreho ubakize nyagasani Yesu abafite amashitani yabirukanemo mu izina ryawe nyagasani Yesu babohore ubohore n'ababo bose tsembe ingeso mbi mu mitima y'abantu mu izina ryawe nyagasani Yesu we wavuze uti nyagasani Yesu abazaba baranyemeye bazirukana amashitani nyagasani Yesu mu izina ryawe ereka buri wese ko watsinze amashitani maze ugaragaza ububasha bwawe butsinda sekibi izo ari zo zose sekibi ubusambanyi sekibi indwara izo ari zo zose zo mu nda zo mu magufa sekibi wa kanseri sekibi wa coronavirus COVID-19 sekibi w'inzangano sekibi w'imijinya sekibi w'ubugumba sekibi w'ibikomere binyuranye ibyo ari byo byose sekibi w'amashitani ayo ari yo yose nyabingi ibitega sekibi w'amahembe sekibi w'imigashari sekibi w'imirundi sekibi wa ryangombe sekibi uri we wese mu bantu bari bo bose hariho hose mu izina rya nyagasani Yesu Kristo ndakwirukanye genda ujye munsi w'umusaraba wa Yesu Kristo mu nyenga y'umuriro uve muri buri wese uva ahantu hose mu izina rya nyagasani Yesu Kristo ndagutegetse ntuzagire ugarukamo ntuzagira hugaruka Yesu Kristo yaragutsinze ibyo byose nabishwanyaguze nanjye ndabishwanyaguze mbishwanyagurishije amaraso ye ingoyi zawe zose z'ubusambanyi z'insangano zo kutababarira ingabo zo mu bapfumu ingoyi z'imivumo izo arizo zose ndazisenye nzisenyeshe n'amaraso yawe amaraso ya nyagasani Yesu Kristo yagutsindiye ku musaraba nyagasani Yesu umugisha buri wese mubabare bwe umuhumuriza wuvuga uti nimunsange mwese abarushye n'abaremerewe n'imitwaro nzabaruhura kora kuri we buri wese umuhumugisha umuhumurize umukiza uburwayi bwe umugisha buri wese nabe bose n'ibyo byose kugira ngo buri wese abone ko muri kumwe maze urusheho kukwitangira urukundo rwawe rusendereze mu mitima usenye ikitari cyo cyari urukundo cyose muri buri wese abafite agahinda basendereze mu ibyishimo abatahemukaga guseka bongere baseke mu izina ryawe nyagasani Yesu sendereza roho wawe wo kwitangira abandi mu mitima ya bose kugira ngo buri wese yumve ko hamagariwe kurwana urugamba hamwe n'abandi mu izina ryawe Yesu kugira ngo umwanzi seki batsinda tsinzwe mu izina ryawe Yesu maze roho zibohoke kandi zitagatifuze mu izina ryawe Yesu kugira ngo Data uhoraho ahabwe ikuzo mu izina ryawe Yesu kugira ngo Roho Mutagatifu ahabwe ikuzo mu izina ryawe Yesu tambura ibiganza byawe ukore kuri buri wese kandi buri wese yumve ko umukozeho kandi umuha imbaraga zo kuzatanga ubuhamya avuga ibyo wamukijije Yesu kora ku bantu bose bafite ikibazo cy'amaraso abayava nta kame bakagomba kujya kwa muganga hari abafite ikibazo cy'imihango miremire kandi iryana
kora ukize nyagasani Yesu tanga mahoro mu ngo nyagasani Yesu tanga mahoro mu miryango tanga mahoro mu bihugu imigambi yose guteza intambara mu bihugu yisenyuza amaraso yawe nanjye ndayisenye nyisenyesha amaraso yawe n'izina ryawe Yesu uguteza intambara mu bihugu ibyo aribyo byose ndakwirukanye mu izina rya nyagasani Yesu intwaro zawe ndazitwitse mu izina rya nyagasani Yesu genda ujye munsi y'umusaraba wa Yesu ntuzigere ugira ujya mu bibaho ntuzigere ujya wongera kugaruka mu bibaho jya mu nyenga y'umuriro munsi y'umusaraba wa Yesu Kristo iyo migambi yose yo gutera ibihugu ndayishwanyuje mu izina rya nyagasani Yesu sekibi ubuhanuzi bw'ibinyoma sekibi nyabingi w'ibihano ubuhanuzi bw'ibinyoma wiyita imana cyangwa wiyita Yesu wiyita Bikira Mariya ndakwirukanye mububonekera bose cyangwa ushyira mu buhanuzi bw'amafuti ubuhanuzi bwabo ndabushwanyuje mu izina rya nyagasani Yesu Kristo umuhanuzi w'ukuri kandi ndakwirukanye genda ujye munsi y'umusaraba wa Yesu Kristo mu nyenga y'umuriro ntuzigire ugira ugarukamo ndagutegetse mu izina rya nyagasani Yesu Kristo wagutsinze buhora abana bawe Yesu wikoreye ubuhanuzi bw'ibinyoma aho bari hose ku isi bose bitwa ngo babonekerwa na nyabingi witwa irindi izina muri ibyo bihugu byabo uzayiyita Imana ibyo byose nyagasani Yesu abo bana bawe babohore nyagasani Yesu baramburiho ibiganza byawe ubuganize mu rukundo rwawe sekibi ushinga amadini y'amafuti y'ibinyoma asebya kiliziya gatolika asebya kiliziya yawe kiliziya gatolika itunganya wowe washinze ku rutare rwa Petero nyagasani Yesu izo sekibi zose ndazamaganye ndazirukanye mu izina rya sekibi ushinga amadini ayo ariyo yose ndakwirukanye mu izina rya nyagasani Yesu genda ujye munsi y'umusaraba wa Yesu Kristo mu kuzimu mu nyenga y'umuriro amadini yose yashinze ndayashwanyuje mu izina rya nyagasani Yesu abana bawe bakuye muri kiriziya abana wakuye muri kiriziya gatolika abana ba Yesu wakuye muri kiriziya gatolika bakajya muri izo ngirwamadini zawe ndababohoje mu izina rya nyagasani Yesu ingoyi zose wababohesheje ndaziciye mu izina rya nyagasani Yesu ntambura ibiganza byawe nyagasani Yesu ku bana bawe bose bafite mu kanwa kabo no mu mitima yabo inyigisho z'ibinyoma bagarure mu kuri Yesu bashobore kwiyambaza umubyeyi wa Bikira Mariya bashobore kuguhabwa mu karisitiya bashobore guhabwa penetensiya muri kiliziya gatolika yawe ntagatifu itunganye kandi ko ishingiye ku ntumwa nyagasani Yesu kora ku barwayi bihebye abantu bose badusabye amasengesho ndabakweretse nkweretse buri wese mugirire impuhwe nyagasani Yesu umukiza ukize nabi bose mu izina ryawe Yesu indwara ye mu kuyikiza umuhindura umuhamya w'urukundo rwawe ku isi yose nyagasani Yesu Yesu muzima Yesu Kristo wapfuye ukazuka singizwa Yesu Kristo wapfuye ukazuka singirizwa murimo gukiza singirizwa murimo kubohora uri umutegetsi nyagasani Yesu singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Yeah.
ndakuramutsa Mariya uje namuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uradusabira twa abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amen. Urakoze Yesu, urakoze nyagasani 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 Yesu. Muri iri sengesho Yesu arakiza abantu arimo arakiza abantu benshi umujinya n'umunabi kugira ngo bagire umutima ubundi mutima mutima utuza kandi woroshya babe abanyamahoro mubo babana. Yesu arimo arakiza umuntu ibiheri ku mubiri wose. Yesu nyagasani Yesu arimo arakiza umuntu ufite ishaza mu jisho. Nyagasani Yesu arimo arakiza umuntu urwaye ububagwe. Yarabazwe ariko kubagwa kwe bihinduka indi ndwara aho kugira ngo mbese bimworohereza uburwayi yari afite ahubwo bihinduka ubwabyo indi bimukururira ubundi ububabare. Yesu arimo araca ingoyi nyinshi z'ubusambanyi ku buryo muri abo ngabo Yesu arimo kubohora muri ubu busambanyi harimo abazaba baziha Imana kugira ngo rwose mbese bavuge bati ibyo twamwimye noneho turabimuhaye burundu igihe twatakaje turi kure ye noneho turashaka kukimusubiza cyose. Yesu Kristo arimo arakiza umuntu wari ufite ikibazo cyo kutarya ibintu bimwe kubera ko byamugwaga nabi bashobora kwirira. Yesu Kristo arimo arakiza umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu gifu. Yesu Kristo arimo arabohora abantu benshi ku mashitani ari ukuyagirira ubwoba cyangwa se ibitero byayo kubakiza ibitero byayo. Yesu arimo arakiza ubumuga bunyuranye bwatewe n'intambara. Yesu arimo arakiza ibikomere byo ku mutima. Yesu arimo arakiza impyiko. Yesu arimo arakiza arimo arakiza ingo amahane n'imidugararo arimo aratanga amahoro mu ngo n'amahoro n'ubusabane mu ngo. Yesu Kristo arimo arakiza umuntu ufite imitsi yizinze. Yesu Kristo arimo arakiza umuntu ufite ingingo zahinamiranye. Yesu Kristo arimo araha urubyaro abari bafite ikibazo cyabyo bamwe. Yesu Kristo arimo aratanga umuhamagaro wo kubaka urugo ku bamukutirije babimusaba n'ibindi. Singizwa nyagasani Yesu Kristo wapfuye ukazuka. Singizwa Yesu Kristo wapfuye ukazuka. Singizwa Yesu Kristo wapfuye ukazuka. Urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu. Reka rero turangize twiragize umubyeyi Bikira Mariya. Wabanye natwe kandi ubana natwe igihe cyose. We utwihoreza kugira ngo igihe cyose twishimire ko turi iruhande. Adufasha gukorera Yesu Kristo ukora mu izina rya nyagasani Yesu ari kumwe natwe. Umubyeyi Bikira Mariya, nari mu kiganiro cy'ubushize nari navuze ko ejo kuwa mbere ariho twagira n'ikiganiro ariko nyuma nararebye nsanga ntaboneka ahubwo naboneka uyu munsi. Ubwo rero je nta kiganiro gihari ahubwo
ubwo nyine niba ntagihindutse tuzongera duhure ku cyumweru gitaha mu izina rya Nyagasani Yezu, ku isaha twahuriyeho uyu munsi ariyo ya saa 12 ku isaha yo mu Rwanda na hano i Madrid ndi. Reka dufatanye na korali y'Inyamasheke twibutsa ubutumwa bw'ikibeho. Nako na korali y'i Kigali y'indabo za Mariya akenshi ntitubizirikanaho, ariko kuba indabo za Mariya ni ibintu bikomeye cyane. Aho navomerera umutima uraho ukuriho, nta kintu gishobora kugukoraho. Afite ububasha yahawe na Data na Mwana Roho Mutagatifu byo gutsinda Sekibi, nta bwoba rero ugomba kugira. Nyagasani Yezu nabane namwe. Ushobora byose nabaha umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.